ليش ليك عندنا بكون مين زين زين هاك بزوج كويسة بس هني متي كي كي شو شو زين جري شبابنا هم هو سي أريكو هن نادي مزين زين سوري أنا عندي ريب تيجا هون أنا عندي نجمون ها ها كي بزوج جالس عن هوا ده جين زين زين هني مزوج كون الكيبة كي أنا كون هاك نيرا أريكو تيجي مرا كون في كنا بيو سي دون كوكو بيجي تلاقيه بيجي عندي تامس عندي الكيبة Donc une gosse gosse en arrière de ce maraco de l'orgueil a été avec une chose qui nous va aller au bon pas champions league qui sont à hagaz et ni bien âge mon au cause quand mais quoi me pour arranger ma tariki ya nyuma presque non dira ni de junior ni de ukora ma test urumva ko ni au cause quoi kabiri cause na ndi muri byo bintu urumva ariko nabashije kubona ikipe nziza na gari ikipe ndi kwera ko ni ikipe mu kicicyo cyange kandi bizuko champion hamwe kugwa ngo hejuru so rero ntago nubwo ntabashije kuba na natangira kuba nakina champion hano bitewe n'ikibazo cy'indwara yabashije kuza ikazambira ibintu byose hirya no hino ariko nifite icyizere cy'uko ari ikipe nziza kandi ari ikipe izazamura urwego rwanjye kubera ko na champion hano iri ku rwego hejuru nubwo haje mu kintu kibazo cy'icyorezo ntabwo bivuga ko kuba football wenda aragaza ahantu hose yavuga ko nkanjye ku giti cyanjye mba ngomba guhagarika imyitozo oya ndacyakora ndakora kandi buri gihe nk'uko bisanzwe nuko ni uguhora umuntu yiteguye igihe icyo ari cyo cyose baba baturekuye kugira ngo dukomeze gahunda z'akazi kacu bigomba kudusanga tumeze neza urumva rero icyo nakwizeza abafana banjye ni uko nkiri wa wundi nyine bazi nyiri wa wundi bagomba kugira icyizere kubera yuko ndacyashoboye kandi na ekipe nasiyonali wenda mbashije kugirirwa icyo cyizere bakaba bahamagara nakora ibyo bansaba cyangwa se nakongera kubigaragariza bitewe n'ubushobozi mfite ngerekeranye n'amasezerano yanjye nari nabashije gusinyana nabo amasezerano y'amezi atandatu nyuma y'amezi atandatu yarangiye ubwo nibwo twagomba kumvikana ikindi kintu icyo ari cyo cyose ku byerekeranye n'ibyo bya Kevin ndibaza ko ntabwo ari ikibazo cy'uko wenda atari umukinnyi mwiza ariko haje utubazo tumwe na tumwe bagiye batumvikanaho na ekipe yiwe wenda ntabwo biri ngombwa ko mbijyamo kuko ntabwo bindeba ariko urabizi ko ahantu hose ni ugukora nta kintu wageraho udakora kandi ndizera ko nk'iyo wakoze nabasha kubona umusaruro champion hano yaramira kumenya ibyo ariko kandi natwe rega ntabwo buriya ntabwo tworoshye kuba twiyangaje tukaba twayizamo wenda kureba niba twabona ekipe nuko nawe uba wumva ku giti cyawe ifitiye icyizere for example wenda nka Kevin ubu ngubu arakina hano mu titireri urumva ko rero nk'iyo wakoze ntacyo udashobora kugera ahantu ari hose kugeza kano kanya nta kintu baratangaza ku byerekeranye nimba shampiyona ishobora gukomeza cyangwa se igomba guhagarara turacyategereje urebye sidike nibyo koko kevin yanyakiriye neza yambere umwana mwiza urabye habayemo ikibazo cy'indwara biba ngombwa ko tuba turi kumwe kugira ngo tujye dufashanya mu buryo bwo gukora imyitozo nubwo wenda iki cyorezo kirimo ntabwo bisobanura ko umuntu agomba kwicara turagerageza tugafashanya mu buryo bwo gukora imyitozo kugira ngo